Reka zirebe. Icyo gihe bihishe inyuma y'udusheke, twarabibonye filime itangira amasasu avuza ubuhuha. Gifaru yarahari, gifaru twese umuriro, dore umuriro, umugabo ari mu bisheke, dore umuriro, dore umuriro, dore amasasu, dore isasu, dore umugabo amasasu kwepa, ntabwo aguma hamwe, barohereza nyagasani, dore intwaro zimwe ziremereye. Icyo gihe umugabo bamumishijeho urufaya rw'amasasu, harashya yitsima, urabizi tugende mada. Hakuno hari umugore barimo barahungana, uyu mugore turamenya ninde. Gifaru n'abasore be barongera barakurikirana, ataducikira muri ibi bisheke cyangwa ni urubingo, ni ibisheke hatusi, ni ibisheke cyangwa ni ibisheke. Icyo gihe ibisheke buriya biraryana, abagabo ntabwo babyumva, barabanza boherereza akavoka. Yewe dore umuriro, umuginga afite intwaro, Gifaru. Twayobye umujinya yababa, ngiye kwica umuntu, kumva umugabo wari ntabwo akina, umugabo ntabwo ari isasu, dore uburyo ahaguruka n'umugerera wumva hakurya bayobye. Wangu uzi ko umugabo akubita tukagira ngo ni inkuba, arabanza akikoza ibice akamanukana imirabyo, barongera barakurikira, umugabo ni umwe. Sasa uko barwana aho hafi hari sniper ipfutse mu maso, ntabwo agaragara, ari sniper. Arimo arashaka position yo kugira ngo apime neza, ntabwo turamenya ibyo ni ibiki. Hakuno kumva umugabo arongera avayo bangaye, yewega nibyo mbabwira ngo umuntu aragenda akikoza ibicu akamanuka nk'inkuba. Nyagasani Imana yanjye, dore umugeri, hari ukuntu muba mutabibona neza, dore yewe ku gakanu, bimwe bakubwira ngo ingwe ntabwo ari izi gufata ku gakanu, yarigije. Buretse urebe, yewe isasu, amukurikiza isasu acikiye, barongera barakurikira. Kumbe uyu nawe dore umujinya avayo. Gifaru akagabo ni gato karumye, ni uruzingo n'amagufwa, ijosi rimwe. Umugabo arongera aburira mu bisheke, dore yewe ntago mubyumva. Zana hano wa muginga, zana hano imbunda, urimo urambihiriza, ari kuduca mu myanya y'intoki, zana hano wa muginga, ari kuduca mu myanya y'intoki. Do yewe, umugabo nafatika hano, barohereza imbundira kwa masye. Zana hano, ntabwo yagutira neza, ntabwo ari umunyu ari gutira, bya bintu umuntu ajya gutira isuka mu baturanyi, ariko koko Gifaru yari ifitiye gahunda na shira, azi ko akazi kari bworohe. Kumbe uwahiga ntabwo afite ubwoba, arimo arababara. Uwabahiga wagira ngo niwe uri guhiga. Do arongera aragaruka, amasasu yabashiranye, aragira mwereke rimwe miranga, uwabahiga urimwe rimwe. Gifaru ni akagabo gatoya kananutse, ariko uburyo bakagereranya n'igifaru uraje ububone. Ako kanywa na wa mugore avayo. Niko gasore uri cyane, abenshi banzi ku izina rya Gifaru, banzi nka Gifaru. Nibona njye mbona nakita nk'Imana, njye niyita nk'Imana, baranzi no mu Bubiligi. Amafaranga bakwishyuye nayakuba gatatu, amafaranga bakwishyura twayakuba gatatu katurika. Gisinga mbabona rimwe, ayiwe sinjya ruswa ndabica, ntugire ikibazo, iki nicyo gihe nakuno rimwe.